Soni, Soni! Jyana. Mwana, nzanira écouteurs zanjye. Umva wa mukaritasi, ntabwo ushaka amafaranga? Mbese sinakubwiye aya nyuma ashoboka, inote y'iki y'icumi. Inote y'icumi? Cyane. Nanjye naguhaye inote y'igihumbi. Noneho kugira ngo nkwemeze neza, hano muri nanga amadeni harimo amafaranga. Umva Imbwa nkubwire. zigendana 1000 mu mufuka koko. Ubu urebye usanga ziriya écouteurs ziguze 1000 cyonyine. Noneho kugira ngo ubyemere, nyashyiramo hano hitwa muri nanga amadeni. Aho kugira ngo ngendane amadeni, ngomba kugendana inote y'igihumbi. Akira. Yewe, wakabyise. Akira. Nanga guhemuka, ubwo zo waba umemukiye. 1000 cy'amanyarwanda sha, dore ngiki, akira. Gahumbana amana amazuru toka mpereza écouteurs zanjye nikomeze. Musha, uranyisubiye. Nta mpamvu zo kubwigira nawe ku byanjye, mpereza ibyanjye n'icomoke. Sani, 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 wambeba! Umva se, umva se, dore wa mukinga aracyazifite. Cyangwa nimpereza écouteurs zanjye kabiri. Umva se, genda uzibike hahandi mu Karame. cyumba kure, turazitwarira ubuntu ntatemera. Sani, vuba nkugurire inzoga mwana, vuba nkugurire. Nicyo gukundira. Ureba ewe mushaya. B1 iri kugura angahe ma B1? Cyata. 500. Mwese mbona B1. Nayemeye yazane hano mwese. Eh, akira. Nayo ufite se nyine ngo Zana nyine. Oya, Mbike mureke ibyanjye. nkubwire. Oya, mpereza Akira, ibyanjye. akira amafaranga Nese yawe. si wayemeye? Akira, ndaje nkwereke. Wapi si Akira, wayemeye? ariko nkubwire ukuntu nashaka. Oya. Uretse, uretse, uretse mubwire ariko. Ah, Sani! Iki se? Sani, ndaje mpereza écouteurs zanjye. Uretse wese. Mpereza écouteurs zanjye. Ureka we, uretse ayo mafaranga wese. Uretse rero nkwereke. Twigendere. Wanga 10 ugatora 5, yose turayajyanye, nta n'100 turabona. Ako nzahura nako nzahita nkandagirira hasi. Ibintu byanze kandi dutoya rama se kareze. Ntabwo byari byera buke abajura ari ku mana bafatiwe ni abashikingiza. Ugize ngo iki? Ubwo batase mana, nzacarura iki none mudugudu kazanyica, eh? Ariko mana kamukirenge, va hano umusore, vayo hano. Ngo iki se muzehe? Uraho? Uraho neza. Reba utugari twanjye baradukingingije, baraturya, baratumiragura, bararuvuruguta, mbuze n'ako kurya. Wowe se utarabirinze nyine bakabikwiba? Ariko barajyaga barambwira yuko nawe uba urimo. Ahubwo nzi abantu babyiba. Eh, bambwira nuko. Abantu babyiba ni ba bahungu ba hahandi hariya hirya. Aha. Eh. Harimo haribwo ndera harya na misha ya ajya. Eh, na ndaki. Misha ya ndacya. Eh. Eh, Eh, muze, umeze ute muze? Uraje Barakwinda, umeze nawe. ute? Wanshaka se muze? Kamera ubwoya mu kanwa, ugiye kumbwiraho ibigori byanjye byagiye we. Ah muze, nawe kweli nawe nizeye, ahubwo mwumva akantu ushaka kubabwira kandi ndagura ubwo mwe mubyihoreye. Njyewe barafinda nawe muzehe. Njye nari nicaye hariya, nari nje hariya amasanga abagabo babiri, umugabo yicaye yari umwe, ahita haza Sani, baraza turaganira. Nari mfite écouteurs nshaka kuzibagurisha, nuko baba bazijyaniye aho ngaho da, nta n'amafaranga bampaye. Barazitwara. Rero nagira ngo Rwose. mumfashe rero cyane. Uraduha Si ubundi amafaranga uwo mugabo menshi mvuga nyine. sindeke simumuzi. Umva nyine, uraduha amafaranga menshi. Ese ziba ziguze angahe wowe uko uzizi? Kandi na cyasani cyari kirimo. Yasani yari arimo nyine. Muze, muramfashe iki? Ca nta kundi, nasanze ari manyobwa baratwibye, caho nta kibazo. Muze. Muze, ibyo nabuze wabyumvishe? Umvirize, ntabyo numvise. Ngafu ntacyo tugutwara, ubwo ibyo urabona ni ibyo ngibyo. Tugenda. Twagiye barafite, Ariko ugende. ibigori byanjye urabyishyura. Turabisubiramo nyuma yo kwa musaza. Urambere amafaranga yanjye, tugende. Ese urabyutse? Urabyutse? Umva se, mpereza man twa tuntu za headphone wa mukaritasi, za headphone, bangutse man. Zagiye he? Umva nkubwire Sani, twumvikane, genda uzane tutarapfa ubusa. Genda uzane, genda uzane wa mukaritasi. Na cya gihumbi ukizane. Reka nkubwire, sibyo, reka nkubwire ukuri. Igifone nazigurishije, 1000 nakiriye. Oya, buretse, nari nishimiye ko wazigurishije, ariko kuba wari 1000 biragukoraho. Wazigurishije angahe? Bampaye senyisa na nuza na memory, byose biri kumwe. Ikigoryi we, nzakwica wa mukaritasi. Iki kintu uzi ko kizanteza abantu sha. Kanze nkwereke ibyo ngiye kugikorera. Mama aravuze ngo vuba woze amasahani, abone ibyo arisha, ariko Ako se wowe sani, kandi ndakwica, ndakwitege uyu munsi. Oya, oya. Uyu munsi turabonana. We muretse gukinga sha. Ese mwebwe muratubaza iki? Ibi ngibi. Ni ibi ngibi muze. Ni ibi ngibi. Ibi byakoze iki wamureze? Umva ikibazo kiri aho ngaho. Barafi, barafi, umva se sha, barafi, nawe tuziranye man, nuko ugiye kubigenza? Iki? Ntabwo uzi ko turi inshuti man? Kuva ryari? Headphone zanjye vuba vuba, headphone. Zana headphone z'abandi wa mukaritasi. Ni mwese mwazitwaye. Muze. Mwese mwazitwaye. Mvugisha ukuri. Vugisha ukuri. Reka mvugishe ukuri. Gikubita inkoni sha. Umva mbabwire. Mvugishe ukuri. Barafi. Reka mvugishe ukuri. Buretse, nturebe ibintu nkoreye. Umva, buretse nzakwishyura sha, buretse ndasigara mvugana nawe mu murebe. Ni wowe dusigarana sha. Ubundi ariko mujye mureka tuganire man, sibyo? Mujye mureka tuganire. Ni ukuganira. Pfukama Ndagenda hano, nishyura sha. gake gake. Pfukama hano. Oya, ariko mwaretse tukaganira ibintu. Tuganira ibiki? Tuganira ibiki? Oya man, hano harimo uzi ko harimo Witonde. Oya, buretse, mva nkubwire. Dore hano harimo amafaranga sha. Ngiye kubaha headphone zanyu, sibyo? Hamagara iriya mbwa y'iwanyu. Mpereza amafaranga wa rusaza we. Amuze warayamuhaye. Mereka hano. Uzi n'ibindi bigiye gukurikiraho? Ngiye kubacira. Ucika iki? Ucika iki? Genda, genda, twakuretse. Genda sha. Ah, sani. Yari. Ese man, biriya bijama ubundi ko bigiye byikanze iki? Tubicitse. Nese bari banyatatse man, bari basigaye banyatatse. Telefone niyumvira imiziki ahubwo, sibyo? Phone. Turaje, turaje. Phone, phone ntayo. Ntabwo nakubwiye ko nutazana headphone zanjye ntabwo ndi buguhe phone yawe? Ndetse man, fata phone 20,000, ufate n'utwo tu headphone twatangije senyisa. Basi fa. Ye, uzi ko phone bazijyanye iwe? Barazijyanye. Igihe wa mukaritasi njye gushaka phone, ndabyika nigifata njyewe. Sha, ntabwo nari nzi ko abagabo b'iyi minsi basigaye ari imbwa. Uyu munsi urugo rubaye urwanjye. Mbaye papa, ubaye umwana. Wibeshe ugaruke.